Dore uburyo bwo gukoresha sisitemu y'ikoranabuhanga Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Ubutaka cyashyizeho, yakirirwamo ibibazo bijyanye n'amakimbirane ashingiye ku butaka: landdisputes.lands.rw. Ku muntu usanzwe udafite konti muri uru rubuga, biroroshye. Urajya aho ushakishiriza, wandike www.landdisputes.lands.rw, ukande hejuru iburyo ahanditse "Injira", uhite ukanda ahanditse "Iyandikishe", uzuzamo nimero y'irangamuntu, utegereze gato, amazina yawe arahita yiyandika. Uzuzamo imeri, wuzuzemo na nimero ya telefone yawe uhereye kuri 7. Tegereza gato, urahita uhabwa kode ya OTP kuri telefone yawe. Uzuza ya OTP code hano, wuzuzemo ijambo banga hano, nurangiza ukanda ahanditse "Iyandikisha". Icyo gihe uraba umaze kwiyandikisha. Ku basanzwe bafite konti yo ku rubuga rwa Land Disputes, biroroshye. Urafungura urubuga rwa www.landdisputes.lands.rw, ukande ku buryo bwawe ahanditse "Injira", ukuzuzamo nimero ya telefone, bahita bakohereza kode ya OTP, ugahita wuzuzamo ijambo banga na kode ya OTP bakohereje. Iyo usoje, uhita ukanda kuri "Injira", ugahita winjira muri sisiteme. Uko utanga ikirego: kanda ahanditse "Ikirego gishya", uzuza UPI hano, uzuza incamake y'ikirego hano, manuka wuzuze ku biranga uregwa, uzuza amazina y'uregwa, akarere, umurenge, akagari n'umudugudu by'uregwa, uzuza nimero y'uregwa, injiza imeri y'uhagarariye uregwa muri iki kirego. Hitamo icyiciro cy'ikirego hagati y'amakimbirane ashingiye ku ibarura rusange ry'ubutaka ryabaye hagati y'umwaka w'2009 n'2013, cyangwa amakimbirane ashingiye ku mbibi, bitewe n'ikirego cyawe. Manuka ku bisabwa, shyiramo kopi y'ubusabe hano, shyiramo raporo y'umurenge, shyiramo ibipimo by'ubutaka, shyiramo izindi nyandiko. Niba hari abatangabuhamya, kanda kuri "Ongera abatangabuhamya", shyiramo amazina yose, shyiramo nimero ya telefone hano, kanda ibikurikira ukomeze. Reba ko amakuru watanze ariyo, ukosore aho wibeshye, nusoza ukande kuri "Ohereza". Ako kanya urabona ubutumwa bugufi bukubwira ko wohereje ikirego cyawe. Nujya ahabanza, urabona ko ikirego cyawe cyamaze koherezwa. Murabona ko byoroshye. Nuko rero sisitemu ya Land Disputes izajya yifashishwa mu gutanga ibirego bijyanye n'amakimbirane ashingiye ku butaka. Ubu butumwa mubugejejweho n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Ubutaka.